Nyagasani Yesu na abane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abantu bageze ku bihumbi n'ibihumbi barakorana ndetse barabyigana. Yesu abanza kubwira abigishwa be ati mwirinde umusemburo w'abafarisayi, ashaka kuvuga uburyarya bwabo. Arongera ati nta kintu gihishe kitazagaragara, nta n'igishiriwe kitazamenyekana, kuko ibyo mwavugiye mu mwijima bizumvikana ku mugaragaro, n'ibyo mwavugiye ahiherereye mwongorera bizatangarizwa ahirengereye. Nshuti zanjye, reka mbabwire, ntimugatinye abica umubiri nyuma ntibagire ikindi bashobora kubatwara, ahubwo reka mbabwire uwo mukwiye gutinya. Mutinye umara kwica agashobora no kubaroha mu nyenga y'umuriro. Koko rero ndabibabwiye, ubu nguwo muzajya mutinya. Mbese ibishwi bitanu ntibigura uduceri tubiri, nyamara nta na kimwe muri byo Imana yibagirwa. Mwebweho ndetse n'imisatsi yo ku mutwe wanyu yose irabaze. Ntimugatinye rero, murushije agaciro ibishwi byinshi. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Roho w'Imana ngwino, w'Imana ngwino, w'Imana ngwino. Ngwino hafi yacu, uzema gacu. Bakristo bavandimwe, tutangiye kwemera Yesu Kristo akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Hari umuntu ugiye kutwigisha akantu keza, narakababwiye ko kenshi ababyeyi twigisha abana kuvuga ariko tutabigisha kumva. Tutabigisha kumva. Iyo umwana atangiye kwiga kuvuga, turamufasha tukamukosora, ni byiza cyane. Akamenya ururimi rwacu mu gihe gitoya, ni ibintu byiza. Ariko kumva ni umwitozo ukomeye cyane. Gufata umwanya wo kumva undi, kumva mugenzi we, mu gihe adafashe umwanya wo kumva mugenzi we tukamukosora, ntabwo tubikora. N'abantu bakuru usanga buri wese ashaka kuvuga akavuga abandi bumvise, cyangwa se baracyafite umwanya wo kubyumva, cyangwa se hakabaho abantu bavuga gusa cyangwa se baganira n'abashaka n'abashaka kubumva. Ari naho uburyarya Yesu Kristo avuga kandi yamagana. Hari abantu nyine iyo uvuze ibyo bintu badashaka kumva bahita ukabona arasinziriye cyangwa se ntashake kubyumva, nawe ukikosora entre guillemets, ukavuga ibyo bashaka kumva. Aho hantu rero niho ukuri gupfira. Mu gihe umuntu adashaka kugira ngo mu kuganira n'imvugo n'ibindi byose, tumenye ko hariho amabwiriza, hariho ukuri gukurikizwa.
ukuri gukurikizwa niyo nyota yo gushaka kuvuga ukuri cyangwa se gukoresha ukuri. Hari indi mvugo bavuga ngo abantu bimitse ikinyoma, bimitse bahaye intebe ikinyoma. Mwibaze kugira ngo abantu bimike ikinyoma aho kwimika ukuri. Abantu bakirwa babeshya, umwe abeshya undi n'undi, cyangwa se ukibeshya abandi. Yesu nibyo adashaka, nibyo abonye abo bantu b'ibihumbi n'ibihumbagiza, ariko abanza kwigishiriza be ati rwose mbabwiza ukuri, mwirinde uwo umusemburo w'abafarisayi. Baranasobanura ati ibyo ashaka kuvuga n'uburyarya. Uburyarya, ikinyoma. Bavuga ko umuntu w'indyarya ko ari umukozi w'ijisho, umukoresha ijisho. Baba bakubona ukifata ukuntu, baba batakubona ukifata ukundi. Bikagera aho bikaba umuco, noneho nawe ukagera aho wibeshya wowe ubwawe. Waba uri n'iwawe ugakomeza ugakorera ijisho. Niba ukoresha ijisho ry'umukoresha wawe, noneho bikagenda bikakwinjira mu maraso, bikaba umuco, wagera n'iwawe ugakomeza ugakorera ijisho nk'aho agiye guherekeje cyangwa se gikurikiye. Icyo kintu rero cy'ikinyoma rwose dukora umwitozo wo kukirwanya, niba dushaka kuba abakristu koko, kandi turabishaka. Twange ikinyoma. Iyo umvise nk'umuntu anegura, umva umuntu ko atangiye kunegurana, wenda sinshoboye kumucecekesha da, nta bubasha mufiteho. Ariko icyo nakora, naceceka nkamwereka ko ntabishyigikiye. Nkamureka ko nabishyigikiye, niyo nta namwereka wenda ko ntabishyigikiye, kuko wenda ntushobora ububasha. Ariko icyo nakora nanjye, nibyo bavuga ngo ijambo ry'Imana ntabwo warizirika cyangwa se ntabwo ubuze umuntu ubwigenge bwo gukora igikwiye. Wakora uko ushoboye kugira ngo nawe utamutiza umurindi. Uvuga ko mu Giswahili bavuga ko hari ijambo bavuga kucocea. Kucocea ni kwenyegeza. Uriya muriro ukongeramo nawe, niba ari inkuru nawe ukongeramo, nawe ukaryoshya. Niba ari kuvuga undi umuvandimwe, nawe ukongeraho ukabati nako batari bazi, nawe ukagashyiramo, nawe ukaba wenyegeje, nawe ukaryoshya inkuru kugira ngo bakurebe neza. Niba kureba neza, Imana sitakurebye neza, abantu bakakureba neza, bikumariye iki? Umusemburo rwose, umusemburo wangiza byose. Muzi ko umusemburo bawukoresha mu gukora imigati iwacu, mu gushigisha, ariko bose bafite igipimo bakoresha. Ukoresheje umusemburo mwinshi, uwo mutsima wawe wahagenda noneho aho kubyimba, ahubwo bikaba ikindi, bikaba umwaku. N'umusemburo nicyo kigage ushyizemo umusemburo mwinshi cyane, byaba ibindi ntibikigage, bikaba ikindi kintu utashaka kandi kidashobora kunyobwa. Nibyo rero Yesu Kristo yabanje kwigisha abigishwa be ati mwirinde uriya musemburo wa bariya bimitse ikinyoma. Abantu ibihumbi bitanu bakagenda buri wese akabeshya mugenzi we, ntihagire ubwiza abandi ukuri mu byanjye, mu byamagane. Ubwo yarabarebaga ariko ati se nose nimvugisha ukuri ko banyica, ko bashobora no kunyica. Ati nibakwica nta kibazo, ariko kugira ngo bakwicire roho yawe izajye mu muriro, wowe wakwemera noneho ugapfa? Nanjye ngiye kukubwira ati noneho baraza kukwica ukigira mu ijuru, bariya nundi ntawe uzabaho nk'umusozi. Bo bazaba bishe roho yabo, kandi noneho roho yabo izajye mu muriro nk'uko mwabyumvise. Dukorere ijuru rero mu bikorwa bya buri munsi, ariko cyane cyane noneho dukore umwitozo wo gukorera ijuru
tuvugisha ukuri tubaho mu kuri twitoza kubaho mu kuri twirinda uriya musemburo w'abafarizayi umusemburo w'uburyarya ukinyoma